ufite ikibazo cyo kurwara mu mutwe ariko Imana irambwiye ngo nkubwire ngo iragukije kandi kugezeho. Niko Imana iri kumbwira. Imana ikambwira ngo nkubwire ngo nubwo wabaye iciro ry'imigani muri quartier, nubwo bose bakubona bakiruka, haleluya. Imana ikambwira ngo nkubwire ngo iriyubahishije igeze mu byawe yitwa Imana, ikambwira ngo irakurengeye cyane, ikambwira ngo akira ubuzima nyabuzima, ikambwira ngo akira nawe igikundiro, ikambwira ngo nawe gukureho icyangiro. Niko Imana iri kumbwira, ikambwira ngo irakurengeye cyane. Ubwo namina. Asante Jesus, Imana ibane nawe. Yego, Imana igumugisha mukozi w'Imana kubwo gutumika, kubwo gutanga message Imana yaguhaye. Yes, reka mbasuhuze abakunzi ba Concorde TV show aho merose mu Rwanda mu ntara enye ndetse no mu mujyi wa Kigali. Abari mu mahanga mwumva ikinyarwanda ndabasuhuje. Imana amahoro nibane namwe kandi bahe umugisha nk'ibisanzwe. Ndatuma Imana Concorde ikafata umwanya ngushimira wakanze subscribe ukadushyigikira tukatuko umuryango mugari. Nawe ugiye kubona iki kiganiro ari ubwa mbere ukayikandaho, gusabiye umugisha. Nanjye icyo nabasezeranije ni ukutabicisha irungu. Ariyo mpamvu nshaka abakozi b'Imana tukiganira ku mbaraga z'Imana. Uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana Niyirera Elize. Elize, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Umeze ute? Amakuru ni meza, iminsi yarebaye myinshi nagera hano kwa Concorde TV. Yego, Imana ishimwe yuko nongeye kuza kubana namwe munsi. Nukuri ikosa si iryawe kandi si niryanjye. Urumva, ndabanza nkwisegureho rwose kubw'umuhati uba ufite. Uri mu bantu bakunda kumpamagara iti se ko mfite umwanya, ko mfite message nshaka gutambutsa, urahari. Nanjye ugasanga ngira akaguru, gasanga nagiye Ngororero, Rurindo, Burera, Rubavu, ni ntabwo mpari. Ariko Imana yashimye ko uyu munsi tariki 25 z'ukwezi kwa gatanu kuwa mbere kwizi saha kwaka kazuba kameze utya aribwo duhura. Yego, ubwo niko Imana habishimye. Imana yashatse ko uyu munsi dukorana. Haleluya, kugira ngo abantu bayo babohoke kandi abantu bayo bumva ijambo ry'ihumure uyu munsi. Yego, mu rugo umudamu n'umwana bameze ute? Umudamu n'umwana baraho rwose nta kibazo, turashima Imana. Hariya n'umwana umwe? N'umwana umwe w'umuhungu. Yego. Kubanza usenge uganga Imana ize kubana natwe muri iki kiganiro tuyiragize, kuko nabonye muri urugendo tutari kumwe nayo twagenda tukayoba, ariko Imana itubereye umuyobozi. Tugeraho tugomba kugera. Karibu n'isengesho. Data mwiza, obereye maso bagutegereje. Witeka mutanga bugingo rero, nyemera data abazumva buno butumwa bazabuhorwe nawe. Nyemero witeka data uze usanga abantu bawe bararusha, abantu bararemerewe. Nyemera data batabare mu gihe nk'iki ngiki. Nyemera witeka nyiribihe data ugene mu byawe witwa Imana. Data hari ababuze urubyaro, hari abamadari data gose, hari ababuze icyerekezo. Uri Imana ihindura ibihe, uri Imana ihindura amateka. Nyemera data witeka mutanga bugingo, iri jambo ribe ijambo ry'ihumure. Nyemera data iri jambo ribohora imitima yihebye. Mw'izina rya Yesu Kristo rifite ubutware, izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga. Data atari wewe ntacyo twavuga, atari wewe ntacyo data twakwirata. Akurakoze data mutanga bugingo, warakoze wadupfire ku musaraba. Data ni kubw'ubuntu bwawe. Witeka mutanga bugingo rero, nyemera data ubane natwe kandi unyemere data iri jambo ribohore. Urakoze mutanga bugingo mwiza, ni mw'izina rya Yesu, amina. Amen. Yego, ukimara kumbwira amakuru yuko mu rugo bameze, umurimo w'Imana bihagaze bite naho biragenda? Mu murimo w'Imana, Imana ikomeje kutwagura cyane. Imana ikomeje kutwagura, Imana ikomeje gukora ibintu bikomeye. Yego. Dukunda kuvuga ngo roho nzima iba mu mubiri muzima. Yego. Okay, ntacyo. Kuko kujya gusengera abantu, kujya gusengera umurwayi, nawe usize abiwawe barwaye, biroroshye? Ntago byoroshye, bisaba kwizera. Yego, no mpamvu nahereye kukubaza amakuru yo mu rugo. Amakuru ni meza rwose, nta kibazo, turashima Imana. Witeka aracyaturinze, aracyatubereye maso. Murikizaho kukubaza amakuru y'umurimo w'Imana uko bimeze. Mu murimo w'Imana nta kibazo, naho umurimo ukomeje kwaguka cyane. Imana iri kugenda impuza n'abantu benshi cyane bakeneye kubohoka. Abantu bari kubohoka, bo gukira bari gukira. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ikomeje kunyagura mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Amen. Tumaze gukorana ibiganiro byinshi. Niba hari abantu tuvuga ngo turebe nyine niba hari impinduka zabaye, tutise Elize niba tumaze igihe dukorana, ese hari icyo byatanze? Hari abantu mwahuriye ahangaha urabasengera bakaba baraguhamagaye bati twarasubijwe ku byo waduhanuriye, ni ukuri Imana iri mu kazi. Burya ibyo bidusangije ayo makuru ntacyo biba bitwaye, ntabwo aba ari ukumena ibanga, ahubwo aba ari ukugira ngo
twumve yuko imana yacu uko yakoraga n'ubu ngubu ariko igikora. Abantu rwose abantu bari kubohoka. Hari nk'umudamu wa Ngororero yari afite ikibazo, afite ibibyimba muri nyababyeyi, ariko twarasenganye, imana hari icyo yamukoreye. Yego. Uwo rwose ni igitangaza kivugira, imana hari ibyo yamukozeho. Natinze hari n'undi mudamu w'i Kigali nawe byari bikomeye, mbese bamuterezaga imyuka mibi, ariko twarasenze duhamagara imana igira icyo yakora mu rugo rwe, kandi imana iriyubahisha. Hari n'abandi benshi, ni benshi cyane imana yagiye irengera kubw'isengesho n'abasengeye. Icyambere gusenga, iyo usenganye kwizera, kuko na Yesu yakizaga umuntu yaramubwira ngo genda kwizera kwawe kugize ute kuragukijije. Bakristo bene data dukeneye kwizera mbere na mbere, kandi tugasenga. Haleluya. Kuko ijambo ryarambwiye ngo niyo mwagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, ngo muzabwira n'imisozi ngikurwa hayo. Haleluya. Rero ufite kwizera, umusozi uri imbere yawe wava imbere yawe. Haleluya. Kwizera birarema. Haleluya. Haleluya. Ufite kwizera ideni waribwira rikava imbere yawe. Ufite kwizera uburwayi wabwira bukava imbere yawe. Rero natwe turasenga kandi dushizemo no kwizera, imana ikagendana natwe, kandi imana igakora imirimo n'ibitangaza hagati muri twebwe. Yego. Ariko akenshi ngira ngo niyo umuntu aguhamagaye ati nsengera, ntimuziranye, akubonye kuri YouTube, byo byonyine kuvuga ati ngiye guhamagara Elise, si uko aba yizeye? Nuko aba yizeye. Yego. Ariko hari igihe umuntu aguhamagara atizeye, just ari nko kugerageza. Yego. Ari nko kugerageza akavuga ati dusangize experience. Ari nko kugerageza akavuga ati wenda reka ndebe, wenda aba yarasenganye n'abakozi b'Imana benshi akabona ntibikunda, kuko impano ni zimwe. Haleluya. Amen. Kuko muri uyu murimo hari abihamagaye, hari abahamagaye. Haleluya. Amen. Akaba yaragerageza wenda handi bikanga, akavuga ati reka niyo nawe gira ute mugerageze. Just we ntiyizera imana. Kandi mu gihe dusengana ngenda kubwira izera imana mbere na mbere. Nje winyizera, nge ndi umwana w'umuntu, ahubwo izera imana, kandi wizera imana iri muri nge. Kandi nidusengana hamwe no kwizera kwawe, hamwe no kwizera kwanjye, hari ikimana irakora mu buzima bwawe. Yego. Nge nicyo nkoresha. Ndakubwira izere nanjye nkwizerere. Mbese twese twizere yuko hari ikimana iragira ute irakora. Ariko nje ntabwo na n'ubu ndiyumvisha nk'ukuntu wasengera umuntu afite ibibyimba muri nyababyeyi bigahita bikira atagiye kwa muganga. Okay, yamamagaye already yamaze kugera kwa muganga. Yego. Ariko nyine yarari ufite ubwoba, byari na ngombwa ko agwa no kwisera, kuko byari bikaze cyane. Haleluya. Byari bikaze cyane, bari bagiye kumuhereza rendezvous yo kujya muri Kigali muri CHK. Haleluya. Nuko turasenga, imana ikora imirimo n'ibitangaza, bamuvurira mu kigo cy'inderabuzima kiwabo. Uwo numwe. Wa kabiri w'i Kigali bo bahora bamwohereza ibintu, iyamamagaye turasenga bikagenda. Yego. Haleluya. Kuburyo yirutse no kubamagara rwose akambwira ati bya bintu ntago bikiriho. Haleluya. Kubera kwizera kurarema. Imana yacu ni imana itarebanura ku butoni, ahubwo ireba mu mitima yacu kandi kareba kwizera kwacu. Haleluya. Yesu iyo yakizaga umuntu yaramubwira ngo genda bikubera ukugeza ute uko wizeye. Concorde bizakubera uko wizeye. No mu buzima busanzwe atari mu byagakiza, iyo utakaje kwizera urapfa. None se utizeye ko ntakazi urabona ubwo ntakwabona. Haleluya. Ntiwajya no gukora examen, ntiwajya no kugashaka. Ariko kwizera kuraguhagurutsa ukagenda. Haleluya. N'Imana rero abayikunda kandi abayikorera bagomba kwizera. Haleluya. Kandi ijambo rirambwira ngo hahirwa abizera ko. Haleluya. Hahirwa abizera ko. Haleluya. Ikimana avuganye nabo ko kizasohora. Ariko yurebye muri Bibiliya cyane umuntu ufatire icyitegererezo ko kwizera ninde? Nge ni Elisa. Of course nitwa Elisa. Urabyumva? Urugero nicyo yakoze ukavuga uti rwose Elisa nk'umuntu wizeye. Okay, Elisa yizeye imana yari muri Eliya. Yego. Aravuga ati databuja nubwo ugiye, basinsigira kimwe ku kimenyetso cy'ibyaha. Haleluya. Ijambo ratubwira ngo yafashe igishora cya Eliya. Haleluya. Ngakirambuye mu mugezi ucikamo kangahe kabiri. Haleluya. Uwo rero niwe cyitegerezo njya mfatiraho Elisa. Elisa nicyo cyitegerezo cyanjye.
kuba yarizeye imana iri muri sebuja. iri muri Ese hari umugaragu utakwizera se utizera muri shebuja sade nk'umwana. Akenshi abagaragu b'isi bakunda ba sebuja kubera inda, kubera nyine amaramuko. Ako kantu. Haleluya. Ariko twebwe imana yacu ishoboye byose. Meshake, Saduraka na Bedenego baravuze ngo naho imana itagira ute itadukiza nitwapfukamira ibishushanyo. Haleluya. Twebwe ibyacu ntago bijangirira hano kuri iyi si, ibyacu ni ibyo mw'ijuru. Yego. Haleluya, haleluya. Ibyacu ntago birangiriye hano. Bakristo bene data, twebwe turabaragwa b'ijuru. Niba koko uri umukristo nyakuri, bati niyo yadukiza cyangwa se niyo itadukiza ntago twapfukamira iki igishushanyo. Yego. Haleluya. Maze ijambo rikambwira ngo bamaze kuhamya ibyo bamenye. Haleluya. Ngo bashira mu muriro rata. Bamaze kubashira mu muriro ngo ababyitegerezaga neza ngo babona mu muriro harimo abagabo 4 kandi bashizemo abagabo bangahe? 3. Haleluya. Maze ngo umwami arategeka umuntu utazasenga imana y'aba bagabo ngo bazamwice. Yego. Haleluya, haleluya. Rero imana yizeye ukayigaragariza icyizere negera mu byaha igakora rata. Yego. Kuko niyo itari kubakiza ryari kuba ari byo gare ryabo. Ryari kuba gare ryabo. Kuko yemeye ko Stefano bamutera amabuye. Apfana ibyo kwizera, ariko nyuma haleluya azazuka mu bapfuye kandi azahabwa ubugingo bugira ute buhoraho cyane kabisa. Amina Yesu. Amen. Yego, reka uduhe no ku mpamba yo muri Bibiliya watuzaniye nayo tuyitegere amatwi. Okay. Yesu ashimwe cyane bakristo bene data. Nanone nongeye kubashima. Mwarakoze rwose, nkomeje kubana namwe kandi benshi bakomeje guhumurizwa n'ijambo ngenda mbagezaho. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Tudatinze rero ijambo nakuzaniye uyu munsi rirakubwira ngo witinya kandi wigira ubwoba. Haleluya. Witinya kandi wigira ubwoba. Witinya kandi wigira ute? Wigira ubwoba. Kuko Yesu ari hehe? Ari ku ngoma. Haleluya. Tutizimye mu magambo cyane rero reka dusome iyi Zaburi ya 93. Haleluya. Haranditse ngo Uwiteka ari ku ngoma, Uwiteka arambaye yikenyeje imbaraga, kandi isi irakomeye ntibasha kunyeganyezwa. Intebe yawe yakomeye uhereye kera, wowe uhoraho wahereye kera kose. Uwiteka inzuzi zitereye hejuru, inzuzi zitereye hejuru amajwi yazo, inzuzi zitereye hejuru guhorera kwazo, amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja. Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Haleluya. Tusomye ijambo ratubwira ngo inzuzi zitereye hejuru guhorera kwazo, kandi inzuzi zitereye hejuru umuyaga wazo. Ngo Uwiteka uri hejuru abirusha iki? Abirusha imbaraga. Haleluya. Nawe uri kubona hari ibibazo bikugose, nawe uri kubona hari ibikugohe, ariko nagira ngo ngutangarize ngo Uwiteka uri hejuru y'ibyo byose abirusha imbaraga rata. Niki kiguteye ubwoba? Niki kiguteye guhangayika? Niki kiguteye kwiheba? Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Imana irambwiye ngo nkubwire ngigeze mu byo yaratiri yubahishije. Haleluya. Ikambwira ngo nkubwire ngiragutabaye kandi irakurengeye. Haleluya. Uwiteka ari hejuru y'ibyo byose abirusha imbaraga rata. Bakristo bene data rero tugire kwizera kandi tugire guhamya ibyo twamenye. Reka twongere twisomera amagambo ari muri Mariko nanone. Mariko 4:35. Tutizimye mu magambo cyane. Haleluya. Mariko 4:35 haravuga ngo kuri uwo munsi bugorobye arambwira ati twambuke tuje hakurya. Basiga abantu bamujyana mu mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka muri ubwo bwato aho bwenda kurengerwa. Yari asinziriye aryamye, ibwerekeza yiseguye umusego. Baramukangura, baramubaza bati mwigisha ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Haleluya. Muri iyi minsi hari ibintu uri kubona bikugoye cyane, ukabona ugiye gupfa rwose, ukabona intambara ni nyinshi. Haleluya. Ngo Yesu we, haleluya, igihe ubwato bwameraga nk'ubugiye kuruhama rata, ngo Yesu yari yisinziriye. Ngabigishwa babirebe, abagenzi babirebe, bagira ubwoba, baratinya cyane, baravuga ngo mwigishwa nturi kubireba ko tugiye gupfa? Nawe uri kuzenguruka imisozi, uri kuvuga ngo data dore ndapfuye, dore bagiye kunsohora mu nzu, dore ibibazo bibaye ibibazo, dore umugabo yanyanze. Ariko nagira ngo ngutangarize ngo hari Imana. Haleluya. Kandi hari Yesu, hari umutabazi n'umurengezi. Kandi uko yakubwiye muri Zaburi ya 93 ngo Uwiteka ubiri hejuru abirusha imbaraga rata. Nuko baramukangura Yesu, baramubwira bati mwigisha ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acaha umuyaga abwira inyanja ati ceceka utuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose.
arababaza ati niki kibateye ubwoba ntimurizera? Haleluya. Ngo niki kibateye ubwoba ntimurizera? Haleluya. Ngo Yesu yarasinziriye, ngo Yesu amaze gusinzira, haleluya, ngo nuko ngo umuraburaza ushaka kwibiza ubwato, ngabigishwa babibone bagira ubwoba, ngo Yesu arababwira ati ngo mbese ntimurizera? Nawe Yesu arakubwira ngo mbese nturizera? Mu Kristo mwere data, gira kwizera muri iyi minsi, gira guhamya muri iyi minsi, maze urebe icyo Uwiteka gukorera, maze urebe agakiza Imana ikuzanira aka kanya mu izina rya Yesu. Imana ishoboye byose, Imana ishoboye byose, kandi Imana yakurengera, kandi Imana yagutabara. Wogira kwizera, icyo usabwa ni ukwizera, icyo usabwa ni ugukizwa, icyo usabwa ni gukizwa neza, maze Imana ikagutabara kandi ikakurengera. Ntimurizera? Baratinya cyane, baravuga bati mbega uyu ni muntu ki utuma umuyaga n'inyanja bimwumvira? Ngo mbega uyu ni muntu ki utumi umuyaga n'inyanja bimwumvira? Haleluya. Nawe hari icyo Imana igiye kugukorera, abantu bazakireba batinye, bavuga ngo mbega ni muntu ki? Haleluya. Mbega ni muntu ki wubatse iriya nzu? Mbega ni muntu ki ubonye perime? Mbega ni muntu ki Imana ihayira samu? Haleluya. Imana ishimwe cyane, Imana igere mu byacu yitwa Imana. Haleluya. Kandi Imana, haleluya, haleluya, Imana ibengereye kwizera abakristo bene data, Imana igere mu byanyu yitwa Imana. Haleluya. Imana ishoboye byose. Rero tutatinze cyane, reka twongere dusome mu haleluya Habakuki. Katwongere dusome Habakuki 2. Haleluya. Haranditse ngo yerekwa ko abakiranutsi babeshwaho no kwizera. Haleluya. Habakuki yeretswe ko abakiranutsi babeshwaho n'iki? No kwizera. Bakristo bene data, niba uri umukristo uzabeshwaho no kwizera. Haleluya. Reka tuhasome. Nzahagara hejuru y'umunara aho ndindira, kandi nzarangaguza ndeba aho ari numve icyo ambwira. Haleluya. Mbese aho uri kurangaguza ngumve icyo Imana ikubwira. Haleluya. Aho uri utegereje Imana ngumve icyo ikubwira. Haleluya. Aho uri urayitegereje. Haleluya. Reka dukomeze dusome. Kandi haleluya, numve icyo ambwira, nuko nzasubiza kubw'icyo namuganyiye. Haleluya. Nawe hari icyo waganyiye Imana rata, maze Uwiteka aransubiza ati andika ibyerekanwe ubigaragaze ku mbaho, kugira ngo ubisomye abyihutire, kuko ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho, kandi ntibizabesha naho byatinda ubitegereze. Haleluya. Nawe hari icyo Imana yavuganye nawe, nawe hari icyo Imana yavuganye nawe, ivuga ko izakurengera, ivuga ko izagutabara, ivuga ko muzabana mu makuba, ivuga ko uzabana nawe mu rubanza. Haleluya. Imana ikakubwira ngo nkubwire ngo rata, humura, nubwo ugiye mu rubanza Imana izakuburanira, kandi Imana izabana nawe, ikambwira ngo nkubwire ngo nubwo ubona ingingo zose zigutaba, nubwo ubona nta cyerekezo, nubwo ubona nta nzira, nubwo ubona urubanza rwo kugutaba, ikambwira ngo nkubwire ngo izakurengera kandi izahagarara nawe. Umva ko Imana iri kumbwira ngo nkubwire. Umva weho ufite icyumba wanze kwinjiramo, ikambwira ngo nkubwire ngo rata, icyo cyumba Imana iteguyemo imitego ya Satani. Icyo cyumba nubwo cyagizwe ubwiru, icyo cyumba nubwo cyagizwe ibanga, Imana iri kumbwira ngo nkubwire ngo fata amazi uyasengere, uyasuke kuri uwo muryango, maze urebe imirimo n'ibitangazo Uwiteka Imana yikorera. Niko Imana iri kumbwira, ikambwira ngo igeze mu byayo yubahishije rata, ikambwira ngo yanze ibihombo mw'ugo rugo. Niko Imana iri kumbwira, ikambwira ngo nkubwire ngo uwo mugabo Imana imuhaye agakiza, imurinze gukora abadayimoni, imurinze gukorera Satani, kandi ikambwira ngo ibanye namwe. Ikambwira ngo nkubwire ngo urwo rugo rwanyiratabaye kandi rarurengeye cyane. Umva ko Imana iri kumbwira ngo nkubwire, ikambwira ngo nkubwire ngo nubwo urubanza rwo kugutaba, nubwo n'ingingo nyinshi zigutaba, ikambwira ngo nkubwire ngo iragutabaye kandi irakurengeye cyane. Umva nawe nkubwire, umva wewe nkubwire, umva nkubwire cyane, dore bakwirukanye muri urwo rugo, dore urwo rugo bakwirukanyemo rwose. Ikambwira ngo nkubwire ngo humura, izabana nawe. Ikambwira ngo harandi mashimwe izanye mu kanwa kawe, hari izindi ndirimbo nsha Imana ishize mu kanwa kawe. Niko Imana iri kumbwira, ikambwira ngo nkubwire ngo kugera kure siko gupfa. Ikambwira ngo nkubwire ngo barakwirukanye cyane kandi barakurenganyije, kandi neza ya ikambwira ngo ikuriho. Ikambwira ngo humura, izabana nawe. Ikambwira ngo nikwijyane mu gihugu cy'u Burundi. Niko Imana iri kumbwira, ikambwira ngo kandi
kandi izabana nawe kandi irakwaguye cyane. Haleluya. Ikambwira ngo irakurengeye cyane kandi iragutabaye. Haleluya. Bakristo bene data rero, ijambo ry'Imana rirakomeye cyane, kandi ijambo ry'Imana riratubwiye ngo twe kugira ubwoba kandi twe gutinya, kandi Imana izabana natwe. Kandi bakristo bene data, none mbibutse ko Imana ibana n'abayizera, kandi n'abizera imirimo n'ibitangaza byayo. Ntago Imana waba utayizera ngize mu byawe. Mbere na mbere tugire kwizera, kandi tugire guhamya ibyo twamenye, kandi tuzibukira icyaha, maze dutegereze neza y'Uwiteka Imana, maze dutegereze agakiza k'Uwiteka Imana ituzanira. Haleluya. Imana, haleluya, Imana ijyana n'abayizera. Haleluya. Kandi Abisirayeli, haleluya, Imana yagiye ibana nabo. Imana ibana nabo mu bihe bikomeye, Imana ibana nabo mu butayu, Imana ibana nabo, ibambutsa yewe na Yorodani, ariko babirengaho, haleluya, ngo biremere ikigirwamana. Muri iyi minsi hari ibigirwamana ufite, ibigirwamana manzu bikureho, maze utegereze akaboko k'Uwiteka Imana, maze utegereze nk'umutabazi n'umurengezi, maze urebe agakiza Uwiteka Imana ikuzanira. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana igere mu byacu yitwa Imana rata. Habakukiwe, haleluya, Habakuki waratubwiye ngo nzahagara hejuru y'umunara aho ndindira, kandi nzarangaguza ndeba aho ari numve icyambwira. Haleluya. Mbese wori kurangaguza, haleluya, uramutegereje ngo wumve icyakubwira. Haleluya. Mutegereje. Imana yacu iravuga, kandi Imana yacu irakora. Imana yacu ikora ibitangaza, byanga bikunda. Hari Imana yagiriye neza, muhutuye hari uwabona ukavuga ati ni Imana yamutabaye. Haleluya. Ijambo nkuzaniye uyu munsi, nakubwiye ngo gira kwizera, kandi ugire kwizera guhamye. Haleluya. Imana ibane nawe, Imana kandi ikurengere cyane, urero kandi urakiranuka, uri data mwiza, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana iturengere cyane, kandi Imana ikomezanye natwe. Imana yiyubahishe mu byacu, Imana igere ku bacu, icyo yakora. Haleluya. Weho ufite ikibazo cyo kurwara mu mutwe, ariko Imana irambwiye ngo nkubwire ngo iragukije kandi kugezeho. Niko Imana iri kumbwira. Imana ikambwira ngo nkubwire ngo nubwo wabaye iciro ry'imigani muri quartier, nubwo bose bakubona bakiruka, haleluya, Imana ikambwira ngo nkubwire ngo iriyubahishije igeze mu byawe yitwa Imana. Ikambwira ngo irakurengeye cyane, ikambwira ngo akira ubuzima nyabuzima, ikambwira ngo akira nawe igikundiro, ikambwira ngo nawe gukureho icyangiro. Niko Imana iri kumbwira, ikambwira ngo irakurengeye cyane. Ubwo namina. Asante Jesu. Imana ibane nawe. Yego, Imana igumugisha mukozi w'Imana kubwo gutumika, kubwo gutanga message Imana yaguhaye. Reka tugane ku musozo, tugusaba utange nimero uwagukenera yakuboneraho, noneho udusoreze n'isengesho. Imana ikomeze guhira imitima yacu. Nomero ya telefone guhamagara ni 078 38 81 WhatsApp 078 922 78 74. Iyo niyo nomero kamamagara tugasenga. Haleluya. Kugira Imana ibane natwe, kandi Imana ikora imirimo n'ibitangaza iyo uyizeye, kandi ukayizera rwose, uyitegereje wihanganye. Haleluya. Wenda reka dusoreze kuri ijambo riri muri Zaburi ya 40. Zaburi ya 40, kugira ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Haleluya. Kandi bakristo bene data, cyo nababwira no kwitegereza. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Zaburi ya 40 haranditse ngo nategereje Uwiteka nihanganye, anegera ugutwi yumva gutaka kwanjye, kandi ankura mu rwobo rwo kurimbura no mu byondo by'isayo. Haleluya. Nawe umutegereze wihanganye rata. Muri iyi minsi abantu babuze kwihangana, abantu babuze kwizera. Haleluya. Ngo yamutegereje yihanganye, ngamukura mu rwobo rwo kurimbura, kandi ngamukura mu byondo by'isayo. Nawe hari ibyondo by'isayo Uwiteka Imana yagukuramo, kandi hari ibyondo by'isayo, isayo y'amadeni, amasoyo ni menshi, isayo y'icyangiro, isayo y'ibibazo, isayo yo kubura icyerekezo. Haleluya. Ariko Imana ishoboye byose, kandi Imana irihagije. Reka dusenge kugira ngo Imana ikomeze kubana natwe, kandi Imana twishimire cyane. Data mwiza, uri data ubereye maso abagutegereje, uri gikundiro cyiza, uri umwami w'amahanga, Uwiteka mutanga bugingo, ubwoko bwawe buri imbere yawe, batabare kandi ubarengere. Data, iyi mitima izareba kino kiganiro, uzahaze kwifuza kwabo. Data, hari ababuze akazi, hari ababuze imibereho, hari abananijwe n'uburwayi, hari abananijwe n'imibereho, hari abananijwe data n'ibibazo bitandukanye. Uwiteka ubahe kugutegereza bihanganye, kandi ubongere kwizera. Data nyiribe rero, bana nabo kandi ubarengere cyane, ni mu izina rya Yesu. Amen.